Yes, urabona rero, dore nguwo Pavelh Ndzila. Wamubonye Pavelh Ndzila? Wamubonye Pavelh Ndzila? Wamubonye Pavelh Ndzila? Dore nguwo Pavelh Ndzila tayari muri Rayon Sports. Pavelh Ndzila hano mu Nzove. Narababwiye, ndababwira ngo iyi nkuru nta handi wayibona, nta handi yakubreakingira uretse kuri Hot News. Niyo mpamvu rero uba ugomba gukanda subscribe kugira ngo ube umwe mu ba mbere bakugeza amakuru yizewe. Nta handi rero ushobora kuyakura uretse hano. Pavelh, hi hi, you are welcome. Urabona Pavelh? Uramubona Pavelh? Wamubonye Pavelh? Pavelh, Pavelh Ndzila tayari, tayari, tayari kabisa. Muramubona neza cyane mu mwambaro w'ikipe ya Murera, agenda asuhuza abakinnyi umwe kuri umwe, ababwira ati: "Kabisa nanjye naje mu ikipe mukunda muri benshi, ikipe y'Abanyarwanda nta yindi ni Rayon Sports." Igikaka, igikanu cy'imfizi, asuhuza Adama Bagayogo, amubwira ngo bya bishoti byawe by'Inyamirambo ndabyibuka. Asuhuza uwo bita Fisto, amubwira ati: "Kabisa ndakwibuka neza cyane." Agenda asuhuza Sindi Gabriel Jesus kabisa, agenda amusuhuza. Ubu dore nguwo Pavelh kabisa, agenda asuhuza abakinnyi bagenzi be. Urabona ko ibintu byose noneho bimeze fresh. Hano turi rero ni mu Nzove, ku kibuga cy'imyitozo cy'ikipe ya Rayon Sports, asuhuza uwo bita Azizi Basane Kuranya. Mu kanya gato rero Pavelh Ndzila bakaba benda kumuhereza ikaze. Ndahari rero, namwe murahari kugira ngo turusheho kugenda tubana mu makuru yacu meza tubagezaho umunsi ku wundi, isegonda ku rindi, itiyerese ku rindi, nk'uko nagiye mbibasezeranira. Ndakeka mubibona neza. Noneho iyi ni Hot News, ikinyamakuru cya mbere kabisa kibagezaho amakuru yizewe, amakuru ya nyayo, amakuru utasanga ahandi, amakuru ya hano kuri terrain. Dore nguwo tayari Pavelh, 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 Pavelh. Ibanga rero nta rindi, ni ugukomeza gukanda subscribe. Turi buze gukomeza kugenda tubana mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports. Imyitozo ya mbere ya Pavelh Ndzila ndi buze kuyibereka gatanu ku kandi. Wowe nta rindi banga uretse kuba wakanda iki? Wakanda subscribe, tukarushaho kugenda tubana tanu kwa tanu. Murahari? Are you there? None ngiye no kubereka ikindi gikura nkota, ngiye kubereka undi mukinnyi rutahizamu bemerewe na Paul Muvunyi. Nawe gatoya ndaje ngirute, ndaje mubereke neza cyane, ndaje mubereke neza cyane, ndaje mubereke neza cyane. Dore ngura Idrissa Kouyaté, dore ngabo n'abandi banyezamu. Pasi we mwamaze kumenya ko azatizwa nyine. Ni uko nguko gahunda rwose zifashe hano mu Nzove, ni uko nguko bari kugenda bamanuka umwe kuri umwe, akaba ari uko situation zimeze. Pavelh Ndzila. Soyez bienvenus dans nos équipes, équipe populaire. Nous vous aimons beaucoup. Sawa Pavelh. Bien joué, Pavelh. Ndzila. Pavelh, after. Yeah. Yamubonye bwa mbere. Yes, nguko mubibona rero, abakinnyi ba Rayon Sports bari kugenda bamanuka umwe kuri umwe. Pavelh tayari akaba yamaze kugera hano mu Nzove. Pavelh tayari akaba yamaze kugera hano mu Nzove. Muri kubona rero ko turi kugenda twerekana abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports umwe kuri umwe, umwe kuri umwe kabisa, bahagaze neza ngo biteguye ngo kuba bakubita barimbura barimbura. Mu kanya gato nenda kubereka Pavelh Ndzila nkuko namuberetse n'ubundi mu kavideo ka mbere kabanza, muze kuba mwareba uwo bita Pavelh Ndzila ahagaze neza, ahagaze bwuma, ahagaze bukashi kabisa hano mu Nzove rwose. Yes, urabona rero, dore nguwo Pavelh Ndzila. Wamubonye Pavelh Ndzila? Wamubonye Pavelh Ndzila? Wamubonye Pavelh Ndzila? Dore nguwo Pavelh Ndzila tayari muri Rayon Sports. Pavelh Ndzila hano mu Nzove. Narababwiye, ndababwira ngo iyi nkuru nta handi wayibona, nta handi yakubreakingira uretse kuri Hot News. Niyo mpamvu rero uba ugomba gukanda subscribe kugira ngo ube umwe mu ba mbere bakugeza amakuru yizewe. Nta handi rero ushobora kuyakura uretse hano. Pavelh, hi hi, you are welcome. Urabona Pavelh? Uramubona Pavelh? Wamubonye Pavelh? Pavelh, Pavelh Ndzila. Tayari, tayari, tayari kabisa. Muramubona neza cyane mu mwambaro w'ikipe ya Murera, agenda asuhuza abakinnyi umwe kuri umwe, ababwira ati: "Kabisa nanjye naje mu ikipe mukunda muri benshi, ikipe y'Abanyarwanda nta yindi ni Rayon Sport." Igikaka, igikanu cy'imfizi, asuhuza Adama Bagayogo, amubwira ngo bya bishoti byawe by'Inyamirambo ndabyibuka. Asuhuza uwo bita Fisto, amubwira ati: "Kabisa ndakwibuka neza cyane." Agenda asuhuza Sindi Gabriel Jesus kabisa, agenda amusuhuza. Dore ngo Paveri kabisa agenda asuhuza abakinnyi bagenzi be. Urabona ko ibintu byose noneho bimeze fresh. Hano turi rero ni mu Nzove, ku kibuga cy'imyitozo cy'ikipe ya Rayon Sport, asuhuza uwo bita Azizi Basane Kuranya. Mu kanya gato rero Paveri Nzira bakaba benda kumuhereza ikaze. Ndahari rero, namwe murahari kugira ngo turusheho kugenda tubana mu makuru yacu meza tubagezaho umunsi ku wundi, isegonda ku rindi, itiyerese ku rindi, nk'uko nagiye mbibasezeranira. Ndakeka mubibona neza. Noneho iyi ni Hot News, ikinyamakuru cya mbere kabisa kibagezaho amakuru yizewe, amakuru ya nyayo, amakuru utasanga ahandi, amakuru ya hano kuri terrain. Dore nguwo tayari Paver, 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 Paver. Ibanga rero nta rindi, ni ugukomeza gukanda subscribe. Turi buze gukomeza kugenda tubana mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sport. Imyitozo ya mbere ya Paver Nzira ndi buze kuyibereka gatanu ku kandi. Wowe nta rindi banga uretse kuba wakanda iki? Wakanda subscribe, tukarushaho kugenda tubana tanu kwa tanu. Murahari, ayudeya. None ngiye no kubereka ikindi gikura nkota, ngiye kubereka undi mukinnyi rutahizamu bemerewe na Paul Muvunyi. Nawe gatoya ndaje ngira ute? Ndaje mubereke neza cyane, ndaje mubereke neza cyane, ndaje mubereke neza cyane. Dore ngura Idirisa Kuyate, dore ngabo n'abandi banyezamu. Pasi we mwamaze kumenya ko azatizwa nyine. Ni uko nguko gahunda rwose zifashe hano mu Nzove, ni uko nguko bari kugenda bamanuka umwe kuri umwe, akaba ari uko situation zimeze.